Abizera, oya, ahubwo tuzarama tuvuga imirimo y'Umwami wacu Yesu. Ntituzapfa, bizera, ahubwo tuzarama twamamaze ineza Yesu yakoze. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana ishimwe. Ndabasuhuje, inshuti z'umusaraba mukurikira Ikaribira TV. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Mbasuhuje mu rukundo rw'Umwami wacu Yesu Kirisito, wadukunze akatwitangira. Uyu munsi tukaba turi abahamya bo guhamya ineza ye. Imana ishimwe. Nongeye kugaruka kubera ko Umwami Yesu yabyemeye kandi akabikunda. Atabyemeye cyangwa se ngo abikunde, ntabwo nabasha guhagarara cyangwa se kuba imbere yanyu ngo mbashe kuvuga icyo Umwami Yesu ashaka. Nyemerera rero ukande subscribe, ukoreshe ya wamamaze ubutumwa bwiza, kuko Imana ishaka ko tuyivuga uko iri. Imana ishimwe. Tujye gusenga Imana rero, niturangiza twumva icyo Umwuka Wera yantegetse kukubwira. Imana ishimwe. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, Imana ikomeye, Mana rubasha, giti cy'inganzamarumbo, samba itarumba, turagushimiye kuko uri Imana ishobora byose. Turagushimiye kuko uri Imana itegeka byose. Turagushimiye kuko uri Imana yumva bose. Turagushimiye kuko uri Imana irema byose, n'ibitariho ukabirema. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko wadukurikiranye, tugushimiye ko uduheka, tugushimiye ko uturinda, tugushimiye ko utubeshaho, kandi uko biri kose turiho kubw'izina ryawe. Imana ihabwa icyubahiro. Nzi neza ko umugambi wawe ari mwiza kuri twe, kandi ibyo ukora byose, Mwami, birahambaye. Ndasenze kugira ngo ntabe ari njye, ahubwo we wivugire. Niwe wabyemeye, niwe wabishimye. Ncecekera imbere yawe, wowe ukora uko ushaka. Haleluya! Ncecekera imbere yawe, wowe ureme ubushake bwawe. Karibu rero, ndingiye mu Karibiya, nawe uri Uwiteka, byose byitirirwe wowe mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe. Rero reka turebe mu muhanuzi Ezekiyeli, mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Ubwo urahita wumva ko ari ubuhanuzi Imana ishimye ko nkuzanira ku buzima bwawe. Turasoma Ezekiyeli 3:7, duhere ku murongo wa mbere, twumve icyo Imana ivuganye nawe. Iyerekwa ry'amagufwa yumye. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, asohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyuzuyemo amagufwa, anzengurukana aho yari akikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yumye rwose. Maze arambaza ati: "Mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho?" Ndamusubiza nti: "Mwami Uwiteka, ni wowe ubizi." Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufwa, maze uyabwire uti: 'Yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku ni ko Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo: Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashyireho umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka.' Nuko mpanura uko nategetswe. Ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi yafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo." Imana itabare cyane. Ku murongo wa 9, maze arambwira ati: "Hanurira umuyaga." Uhanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: 'Uku ni ko Umwami Uwiteka avuga ngo: Uturuke mu birere bine, wa muyaga we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.' Nuko mpanura uko nategetswe, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane." Imana ishimwe, haleluya! Nshuti y'umusaraba, mwene data ukurikira kuri Mukaribeya TV, ndagira ngo nkubwire ngo icyo Imana yashatse cyose kibaho, icyo Imana yashatse cyose kibaho. Nta muntu ushobora kuvuga ngo iki ntikizabaho. Nta muntu ushobora kukubwira ngo amahirwe yawe ararangiye. Nta muntu ushobora kukubwira ngo byararangiye. Ndagira ngo nkubwire ngo hari irindi yerekwa marayika w'Imana agutumweho mu kibaya uhagazemo, mu kibaya urimo, mu kibaya uri gucamo. Haleluya! Ntabwo njye nakimenya, kuko buri wese amenya ibye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo mu kibaya uhagazemo hari Imana ivuganye nawe ngo: "Yewe wa magufwa yumye we." Imana ishimwe! "Yewe wa magufwa yumye we." Ongera wumve: "Yewe wa magufwa yumye we, umva icyo Uwiteka ambwiye kukubwira. Arambwiye ngo nkubwire, ngo nguhanurire ngo icyo kibaya urimo ugiye kukivamo." Imana ititaye igihe ukimazemo, Imana ititaye bakigushyizemo, Imana ititaye ku myaka n'iminsi ukimazemo, amagufwa yawe agiye kongera kwitera. Haleluya! Ubuzima busubire mu bundi. Imana ishimwe! Mu kuboko k'Uwiteka kwaje kuri Ezekiyeli, ngo kurangije kuramumanukana, kumujyana mu kibaya cy'amagufwa yumye. Ngo yitegereje, ngabona amagufwa akikije impande zose. Ha, Baba mutagatifu, Mana idutabare cyane! Icyo kibaya cy'amagufwa yumye, Ezekiyeli akitegereje uko ayo magufwa azengurutse, akikije ahantu hose, maze ngabona ari menshi cyane. Hari abantu barushe mu bibazo bitandukanye, ariko Uwiteka uyu munsi agutumweho. Imana ishimwe! Ngo maze ngo Uwiteka abwira Ezekiyeli ngo: "Yewe Ezekiyeli we, ngo aya magufwa ngo urabona yasubira kubaho?" Ezekiyeli aravuga ngo: "Ntabwo mbizi." Hari abantu wagishije inama, barakubwira ngo ntabwo mbizi. Hari abantu wayoboje inzira, barakubwira ngo ntabwo babizi. Hari abantu wegereye ubakeneyemo ubufasha, barakubwira ngo ntabwo babizi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Yesu ategekeye kubwira Ezekiyeli ngo avuge yuko bigize gute? Bishoboka. Imana ishimwe, haleluya! Icyatumye Ezekiyeli ahakana ko atabizi, kandi koko ntabwo yari abizi, ndashaka kukubwira ngo ibyo abantu batazi, ibyo abantu batabona ko bishoboka, ku Mana iyo yategetse birashoboka. Ngo maze Uwiteka abwira Ezekiyeli, aramutegeka. Haleluya! Imana ikoresha itegeko ku buzima bwawe, Imana ikoresha itegeko aho ngaho uri, icyo kibaya urimo. Uwiteka agutumyeho akoresheje itegeko. Haleluya, haleluya! Ngo abwira Ezekiyeli ku murongo wa 4, aramubwira ngo: "Ezekiyeli, hanurira, hanurira aya magufwa." Ku bantu bahanuye, Imana yavuze bizasohora. Ariko niba baraguhanuriye hari amarangamutima yabo, ntabwo bizasohora. Urasabwa kwegera Imana wowe wenyine, mukivuganira, utitaye ku bahanuzi. Imana ituganze cyane! Ezekiyeli ngo: "Yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka." Yewe, aho wumiye, Imana irahazi. Ushobora kuba warumiye mu bushomeri, ushobora kuba warumiye ku gisasiro cy'uburwayi, ushobora kuba warumiye ukazahazwa na COVID, ariko umve uko Uwiteka avuze: "Yewe wagufwa ryumye we, muri iki kibaya cy'agahinda, lelaze nitayaboriya, muri iki kibaya cy'ibibazo, muri iki kibaya washyizwemo n'umugore, iki kibaya washyizwemo n'urushako, ledita yidemora sinimanda, muri iki kibaya washyizwemo n'urubyaro, muri iki kibaya washyizwemo n'umukoresha wawe, muri iki kibaya washyizwemo na nyokobuja cyangwa se na shobuja, muri iki kibaya washyizwemo n'iminsi mibi, umva uko Uwiteka avuganye nawe: wagufwa ryumye we, muri iyo nzira uhagazemo wabuze icyerekezo, umva uko Uwiteka avuganye nawe. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka Nyiringabo umwuka aravuze ngo nimubeho." Mana iravuze ngo nimubeho. Ye Data wa twese, bari baravuze ngo ntibizemera, ariko Imana iravuze ngo biremere. Bari baravuze ngo ntibizakunda, ariko Imana iravuze ngo birakunze. Bari baravuze ngo ntibizashoboka, ariko Imana iravuze ngo birara dere tararasi nitayazi wini haya bonesa, birashoboka kuko ari Uwiteka ubivuze. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ngo uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo: "Dore ngiye kubashyiramo umwuka." Wari warakamutse gusenga, ariko Imana igushyizemo umwuka kugira ngo wongere ugire ubuzima. Imana ishimwe, kugira ngo mubeho. Uyu mwuka ni uwo kukubeshaho, wari upfuye. Ngo ngiye kubateraho imitsi. Iyo umuntu adafite imitsi, ntabwo amaraso atembera. Hari ibitaragendaga muri wowe, wari warakamutswemo n'ijambo ry'Imana kubera ikibaya cy'amagufa uhagazemo, ariko nisaya larazeniwa, ikiguhagarikishije umutima kirarangiye. Imana iguteyeho imitsi. Ba bandi bavuze ngo ntacyo uzimarira, urajya ubabwira ngo Imana yanteyeho imitsi. Haleluya! Nta rufatiro rwari ruhari, nta n'icyerekezo, ariko imitsi isobanura umuyoboro lelawesiya, imitsi iyobora amaraso raradiri biri varadiri saratinda kosa mandika yasiniwa. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe. Ngiye kubateraho imitsi, mbakwizemo inyama kandi mbatwikirize uruhu. Izi nyama, iyo Imana iguteyeho inyama, babona ko ubuzima bwahindutse. Haleluya, haleluya, Yesu, haleluya! Iyo Imana iguteyeho inyama, bakubona mu yindi sura. Hele ditayaborida, imitsi, umwuka, inyama, hari n'ikindi ndetse. Imana ishimwe. Kuba byonyine gusa ubonye umwuka, mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Umwuka Wera ni ukuguha amashimwe, ukongera ukavuga. Iyo ufite umwuka uravuga, we uravuga ukarangurura. Ubu ndi kuvuga kubera ko mfite umwuka, ariko ntawufite ntabwo navuga. Imana ishimwe. Imana iguhaye kuvuga kuko iguteyeho iki? Inyama. Kaba iguteyeho n'imitsi, kaba iguhumekeyemo n'umwuka. Mu yandi magambo, ubuzima bwawe songa mbere, ubuzima bwawe burakomeje. Ngo nuko Ezekiyeli ngahanura uko yategetswe, ngagihanura, ngo habaho guhinda, ngo ngabona isi iratigita, ngo amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryayo. Imana ijya inyeganyeza n'ibitayiho bikabaho. Imana ijya inyeganyeza ikakuremera umuntu w'umumaro ku buzima bwawe. Imana ijya inyeganyeza igakura umuntu kure. Imana ijya inyeganyeza ishimwe rikaboneka. Haleluya! Ngo Imana itigisa isi, ngo imaze gutigisa isi habaho guhinda. Haleluya! Hari ibyo Imana izanyeganyeza, ubuzima bwawe bukagira gahunda. Hayiwe Data wa twese uri mu ijuru, humura, ndaguhumurije mu izina rya Yesu. Ngo amagufwa araterana, ngo igufwa risanga irindi ryaryo. Ngo nuko ngo nitegereje, niko Ezekiyeli yavuze, ngo mbona imitsi iyafasheho, ngo maze inyama ziyameraho, ngo byoroshwa n'uruhu, ngo ariko nta mwuka wari ubirimo. Reka nkubwire, ibyo yakoze nibyo byari bikomeye. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana iracyakora. Yakoze icya mbere, ikora icya kabiri, ikora icya gatatu, ije gukora n'icya nyuma ku buzima bwawe muri icyo kibaya. Bakumva ko gusa utumweho we entre, nta kindi. Niba utumweho, wigira ubwoba. Icya nyuma ni umwuka. Imana ije gushyiramo umwuka, noneho abantu bavuge ngo twari tumuzi aba mu bushomeri, none uyu munsi turamubona harezika ahahira urugo rwe. Twari tumuzi yaraheze ku gisasiro cy'uburwayi, none uyu munsi turamubona ari muzima. Kubera iki? Imana yasutsemo iki? Umwuka. Ngo maze arambwira ati: "Hanurira umuyaga, ahanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: 'Uku ni ko Umwami Uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine. Nanjye ndategetse, ntegekeye ubuzima bwawe ngo mu birere bine by'isi Imana ikuremere mu ishimwe.'" Haleluya! Mu birere bine by'isi Imana ikuremere nk'igitangaza. Mu birere bine by'isi ndahanuriye ubuzima bwawe, manuriye amateka yawe yese leta enitarasire. Waba umusore, waba umukobwa, waba umupapa, manuriye urugo rwawe, manuriye fiançailles yawe igende neza, uve mu kibaya cy'ubushomeri, uve mu kibaya cy'uruzerero. Imana ishimwe. Manuriye kugira ngo ugire aho kuba, uve mu kibaya leziridaya sini gloria. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Ngo nuko ahantu uko yategetswe, ngo maze umwuka ngo uyinjiramo, ngo nuko ibaho, ngo ihagarara ku maguru yombi. Imana isizeho ubuzima butajegajega ku buzima bwawe. Imana iremye amahirwe atajegajega. Wikangwa n'ibi bihe turimo. Imana iracyari Imana, Imana iracyakora, Imana iracyahagaze ku jambo yavuganye nawe. Nuyizere kandi uyiringire, ntabwo uzakorwa n'isoni. Imana ituganze cyane. Ngo ubwo buhanuzi Uwiteka yantumye kukubwira, yewe, yewe wa magufwa yumye we, aho byumiye Imana irahazi, kandi naho byatinze bikaba byari bitegereje umuhanuzi numwe n'Uwiteka Imana ubwo ari we umbwiye kukubwira iri jambo, bigiye gusobanuka. Ukiranuke gusa, nicyo nkwisabiye. Wizere gusa, nicyo nkwisabiye. Wezwe ku gato na kanini, ubundi ugume mu murongo. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge Imana. Aho uri hose, uze nawe kuza gupfukama, uvuge ngo: "Mana, ni njyewe ndi mu kibaya iki n'iki, ariko ubwo untumyeho nakiriye amahirwe y'ubuzima." Imana ituganze cyane. Ikibaya cyose waba urimo, cyaba icy'uburwayi, arega naho utakira ngo ugaruke muri ubu buzima, ariko ugakiza ubugingo, Imana ikakunezererwa. Imana ishimwe. Turagushimiye, Mwami Yesu. Urera kandi urakira. Haleluya! Urera kandi urakiranuka. Reka buri wese iri jambo rimubere impamba y'urugendo, kandi rimusindagize, rimwinjize ku mugambi wawe, kuko uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Ndagushimiye ko icyo wantegetse kuvuga nkivugiye imbere y'ubwoko bwawe, nkivugiye imbere y'amahanga. Ngaho reka buri wese yumvishe ubuhanuzi, ntabwicarane, abusangize inshuti ye, ushonje, unaniwe, urushye, yumve yuko mu kibaya arimo Imana imwumvise. Amen.